Big news, ikipe y'igihugu kabisa Amavubi ikaba imaze guhamagara abakinnyi bose bagera muri 37. Ushobora kuba wavuga ati se kuki hamagaye kare, ihamagaye umutoza atari yahagera, ese bimeze bite, kila kitu ninde uhamagaye, binyuze mu iye process byose kabisa nibyo tugiye kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu. Wowe kigomba gukora no kumakinga sure ni warakoze subscribe, nusanga utari wakora subscribe akani ko kanya keza gukora subscribe, kandi subscribe kabisa kugira ngo tuye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Mbere yuko dutangira rero banzu kandi subscribe, uje kuri like ukandi like, uje yanditse comment kabisa nawe wakande, ubundi unasharinge kabisa kugira ngo tuye tubasha kubana gatanu kuri gatanu nta kintu na kimwe kigucika. Dore ko mba nkufitiye zandane kabisa kuko nge mba nigereye kuri tere, mba nakubise kabisa nkafata radar nkagenda nka scrollinga nkareba ese ni iki kiriyo nkigererayo zandane kabisa nanjye nkaza nzizanye. Nukuvuga ngo rero ubundi ukuntu ibintu bimeze, umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi yakabaye yaramenyekanye cyangwa se yaratangajwe muri iki cyumweru, ariko bitewe nuko hari ibintu bakiri kwigaho baracyanegosiya n'abagabo babiri, ndaza kuba nkubwira hagomba kuvamo umwe ugomba gutoza ikipe y'igihugu Amavubi. Niyo mpamvu bafashe umwanzuro, ubundi aba bagabo babiri umwe muri bo ugomba kuza gutoza ikipe y'igihugu Amavubi agomba kungiririzwa n'umutoza wari usanzwe uriho witwa Eric Nshimiyimana. Niyo mpamvu rero Eric Nshimiyimana yagize atya kuko abakinnyi asanzwe abazi, hari abakinnyi bagera mu 8 ndaza kuba nkubwira, begereye baraganiriza bagomba kujoininga Amavubi, bagomba kwiyongeramo bashasha bakina muri shampiyona zikomeye i Burayi. Ewana mu Mavubi n'amakuru menshi cyane, menshi cyane. Nukuvuga ngo reka duhere ku kibazo cy'umutoza, navuga ko kabisa ari dossier ndende cyane kandi remereye, kuko hatangiye applying abatoza 500, nyuma yaho kabisa haza kwiyongeraho abandi bagera muri 200, baza kuba abatoza 700, kuba bafatira abatoza 700 kugira ngo turanyemo kabisa umutoza umwe wumva cyangwa se wumva ndetse muri kujyana mu murongo neza. Ewana ni ikintu gikomeye cyane, bisaba kwitonda, bisaba ubushishozi bukomeye cyane. Ariko muri abo batoza 700 kabisa baje kugenda bajonjoramo gake bagenda step by step, habakaba ubungu basigaye abatoza babiri kandi kabisa navuga ko bisa nkaho rwose bisa nkaho bose ari 50 kuri 50, ahubwo abayobozi babishinzwe cyangwa se abashinzwe nyine iyi dossier, navuga ko bari kugenda bareba kila kitu akantu ku kandi, bareba bavuga ati se tuzane nde, bose ko bano batoza batweretse ko ari beza, dore ko bose bananyuze ahangaha, tuzane nde. Ushobora kuba uri kwibaza ngo nabahe. Umutoza wa mbere bamwita Constantine kabisa, umutoza kabisa w'umusaza ariko w'umuhanga kweri. Ngira ngo munabyibuka neza ibihe byiza Amavubi aheruka kugira rwose. Ni umutoza kabisa niwe wadutozaga kweri ibihe byiza uzi Amavubi aheruka kugira. Uyu mutoza kabisa niwe uheruka kudutoza. Benshi bari kuvuga ati se tuba ariwe tuzana, ese tuzane uyu nguyu witwa Thorsten Frank Spitler. Uyu mutoza nawe Thorsten Frank Spitler ngira ngo murabyibuka neza yuko yavuye hano mu Rwanda mu itsinda ryo gushaka itike yo kwerekeza muri AFCON. Icyo gihe twari tuyoboye mu itsinda ryo kwerekeza mu gikombe cy'isi, nabwo twari tuyoboye, ariko rwose akigenda ewana ibintu byaje kuba bibi cyane kuko AFCON byarangiye tutagiyeyo, mu gikombe cy'isi nabwo birangira tutagiyeyo, ndetse ahubwo twende no kuba banyuma kuko twakurikiye ikipe ya nyuma, kandi mu gihe yavuye hanga kabisa ibintu bimeze fresh, dore ko yavuye hanga mu Rwanda tuyoboye rwose amatsinda yombi.
aba bagabo babiri rero ewana cyangwa se bano basaza babiri b'abahanga hagomba kuvamo umutoza umwe ugomba kuza gutoza ikipe y'igihugu Amavubi. Ariko dore ko FIFA Series igomba kubera hano i Kigali, igomba gutangira kuri 26 cyangwa se 26 z'ukwezi kwa gatatu. Urumva ko amatariki yaje kandi ntago bari bahamagara kandi bagomba kuza bagakora camp. Ubwo rero niyo mpamvu kabisa umutoza wungirije kabisa cyangwa se uzaba wungirije bita Eric Nshimiyimana, ngiye kuba nkubwira urutonde rw'abakinnyi 30 kabisa n'abarindwi yashyize hanze bagomba kuza kwitabira umwiherero w'ikipe y'igihugu Amavubi. Muri uru rutonde kabisa ngiye kuba nkubwira harimo abakinnyi bagera mu 8 bashyashya rwose n'ubwa mbere bazaba bagiye gukina ikipe y'igihugu Amavubi. Ewana abakinnyi bagiye bakomakomeye, harimo abakina muri za Burnley mu Bwongereza, harimo abakina muri za Rayo Vallecano muri La Liga, harimo abakina muri shampiyona za Belgium nk'ukina muri Genk kabisa, harimo profile zigiye zikomakomeye kabisa. Navuga ko bano basore rwose nibaramuka baje byanze bikunze nkuko abayobozi babishinzwe cyangwa se abatoza abakora muri tekinike bose bagenda babyifuza, abanyamakuru, abafana baki bose gahunda rwose bari kuvuga ati byanze bikunze gahunda icyo dushaka natwe ni ukwibona muri AFCON ya 2027 igomba kubera muri East Africa, igomba kubibera muri Kenya, Tanzania ndetse na Uganda. Ni ukuvuga ngo abazamu yahamagaye abazamu 3 bonyine. Barangajwe imbere n'uwitwa Kwizera Olivier aka Gishweka ukina ikipe ya Rayon Sport, mu gihe kabisa undi muzamu yahamagaye ari umuzamu w'ikipe ya APR bamwita Hakizimana Adolphe. Anahamagara ndetse n'umuzamu wa Kaizer Chiefs bitwa Ntwari Fiacre. Benshi bari kuvuga ati se kubera iki yasize witwa Buhake Twizere Clement, ariko nyine namahitamo y'umutoza. Ushobora kwibaza ati se aho ararakina, nanjye naje kugenda ewana ndasesengura neza nsanga uyu musore bita Buhake Twizere Clement rwose kabisa ntago aheruka mu kibuga pe. Abo bazamu 3 rero nibo yahamagaye. Mu gihe yahamagaye bamyugariro kabisa barimo uwitwa Manzi Thierry, ahamagara Mutsinzi Ange Jimmy, ahamagara Clement cyase Niyena Clement, ahamagara umusore wa Rayon Sport bitwa Meri Bayisenge, ahamagara n'umusore wa APR witwa Yunusu, ahamagara kandi witwa Samuel Kavita, ahamagara witwa kabisa niyo mugabo Korode wa APR, ahamagara Mangwende Manishimwe Emmanuel aka Mangwende, ahamagara kandi umusore bita ni umukiza Obed, ahamagara umusore bita Aaron Kamanzi. Dore ko kuri kabiri navuga ko yahamagaye abasore babiri gusa, witwa Aaron Kamanzi ndetse n'umusore bita n'umukiza Obed. Benshi bari kwibaza ati se kuki tutari kubonamo Kajeje, kuki tutari kubonamo Fitina Ombolenga, ariko ndagira ngo mbibutse yuko rwose kabisa ari amahitamo y'umutoza. Nawe niyo mpamvu nyine ugomba gushidikanya ukavuga ati nge ndi umufana nawe akaba umutoza. Yahamagaye kandi umusore bita Uwimana Noel, mu gihe kabisa mu bakina hagati mu kibuga ewana yahamagaye capitaine nta wundi bamwita Bizimana Jihad aka Jidro, ahamagara witwa Casemiro kabisa ukina muri hariya muri Al Masry hariya muri Egypt, ahamagara witwa Ruboneka Jean Bosco aka Rukubinkondo, ahamagara umusore w'umuhanga cyane bita Samuel Hagehete, ahamagara umusore bita Cedric Banzi, ahamagara umusore bita Eswar niyo nsaba nizeza, ahamagara Hakim Sahabu, ahamagara kandi n'umusore bita Uwimana Noel,
ahamagara ndetse n'umusore bita Noah Mumerani, ndetse ahamagara umusore bita Mike Trezor kabisa. Navuga ko ewana abakinnyi bose ku mpande zose ndumva kabisa ewana yagiye agenda bakorakoraho, mu gihe mu batayizamu cyangwa se mu bakina mu gice cy'ubusatirizi yahamagaye umusore bita Mugisha Gilbert Barafinda wa APR, ahamagara umusore bita Nshuti Innocent, ahamagara Abedi kabisa, ahamagara umusore bita Gitego Achitil, ahamagara umusore w'umuhanga cyane bita Kwizera Georgia, ahamagara umusore bita Aniseti, ahamagara umusore w'umuhanga cyane bita Lucas Tepe, ahamagara umusore w'umuhanga cyane bita Aloni Muhenzi, ndetse ahamagara umusore bita Noah Mumerani ukina hariya mu gihugu cya Netherland. Intizanyo ya twende kabisa, ngira ngo no musore munamuzi uko yakinye no muri Manchester United y'abatoya. Bivuze kirero, bivuze ko muri iyi liste kabisa maze kuba nkusomera, ndi kubona hariho abasore bagira mu 8 bashyashya. Ushobora kwibaza ngo abo basore ni bande, kuko ushobora wenda kuba utari kubibuka. Kanongere mbakunyuremo bano basore bashyashya kabisa 8 ndi kubona muri iyi liste. Harimo umusore bita Mike Trezor akina ikipe ya Burnley, mu gihe harimo umusore bita Aaron Murenzi akina muri Genk yari mu gihugu cy'Ububirigi, harimo umusore bita Aaron Kamanzi, harimo umusore bita Cedric Banzi akina muri Rayo Vallecano yari muri Espagne, harimo umusore bita Eswar Niyonsanzineza akina muri Switzerland kabisa, harimo umusore bita Uwimana Noel akina muri USA kabisa ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hakaba harimo umusore bita Noah Mumerani akina muri Netherland kabisa mu cyiciro cya kabiri, ariko yatijwe kabisa n'ikipe ya Twende urumupete kabisa, yanyuze no muri Manchester United y'abatoya. Hakaza kandi n'umusore bita Lucas Tepe akina muri Belgium cyase mu Bubirigi kabisa. Urumva uramutse kabisa ucishijemo amaso muri iyi liste kabisa, muri iyi liste yagiye hanze ewana, ariko ewana ngiye ndi kubona ko bwanjye rwose nta mukinnyi n'uyu n'umwe baba basize koko wakagombye kuba yahamagawe. Ku bwanjye abakinnyi bose kabisa umutoza Eric Nshimiyimana yagerageje kubakuraho, bivuze ikira, bivuze ko aba bakinnyi bagiye kuza babe bakina FIFA series, umutoza agenda areba kira kitu, areba ese ninde mukinnyi wujuje ibyo ngewe numva namusaba wazakina cyangwa se nazakoresha mu mikino yo gushakisha itike yo kwekeza muri AFCON 2027 igomba kubibera muri East Africa. Uko byanze bikunze iyi mikino ya FIFA series nubwo yemewe na FIFA, ndahamya neza ko umutoza azayikoresha bisa nkaho ari nk'imyitozo, cyangwa se asa nkaho ari kureba nka 11 cyangwa se equipe azajya akoresha mu gushakisha itike yo kwerekeza muri AFCON, kuko niyo mukino wo kwekeza muri AFCON nahoze ndeba kabisa, mbona udukangara twagiye hanze, mbona igihugu dushobora no kuzatombora harimo n'igihugu cy'u Burundi. Bishatse kuvuga ko rero ari uguprofita iyi mikino tukayikoresha kabisa twitegura, tukareba ukuntu twazagaragara kabisa muri AFCON igomba kubera muri East Africa, kuko nahamya neza ko ewana byaba ari ibintu byiza cyane. Twazabona abafana benshi cyane baturuka hano mu Rwanda bajya gushyigikira ikipe yacu Amavubi. Ubwo rero wabyanga utabyemera, wabihakana utabihakana, ninjye Mr Breaking News. Ndahamye neza ko iyi nkuru ewana ninjye muntu wa mbere uyitangaje hano mu Rwanda pe, wabyemera utabyemera, ninjye Mr Breaking News hano mu Rwanda. Kigomba gukora rero ni ugukanda subscribe, ni ugukora kuri subscribe kugira ngo tubasha kubana 5 kuri 5.